Ni inkuru y'akababaro, ni inkuru yashenguye abantu imitima, ni inkuru yateje amarira ku bakunzi b'uyu muhanzikazi wari uzamutse vuba vuba, wari uzamutse mu buryo budasanzwe, Gogo Gloriosa. Indirimbo ze zarakunzwe cyane, harimo "Everyday I Need the Blood of Jesus". Indirimbo ze zakoreshejwe n'abanyamahanga, abazungu, abirabura, ama challenge agiye atandukanye. Ariko aka kanya Gogo ntagihumeka umwuka w'abazima. Yari amaze iminsi aba mu gihugu cya Uganda, aho yari yaragiye kuvuga ubutumwa. Mwarabibonye ibitaramo bigiye bitandukanye Gloriose yakoze, yari ari kuzenguruka mu gihugu cya Uganda, yari yarahuye n'Abagande bamwikundiye, ibitaramo by'urudaca yabikoraga mu gihugu cya Uganda. Ariko Gogo Gloriose ntabwo Imana ikunze ko akomeza gukora bino bitaramo. Hari hashize iminsi atangaza ko ari hafi kugaruka mu Rwanda. Abanyamakuru benshi mu Rwanda bari bamwiteguye kugira ngo bakunde bagirane ibiganiro bigiye bitandukanye nawe, maze baganire nawe ku ngingo zitandukanye, ku buzima yari abayeho mu gihugu cya Uganda. Ndetse yewe hari n'imishinga myinshi yari ari gutegura gukorana n'uriya muterankunga we cyangwa se manager we, ari nawe bakundaga kuba bari kumwe mu gihugu cya Uganda. Ariko muri uyu munsi, kuri uyu munsi, kuri iyi tariki, itariki ya 4, tubyutse twakira inkuru ko Gloriose yitabye Imana, ndetse bikaba bitanamukundiye ko agaruka mu Rwanda. Gloriose ntabwo yapfiriye mu Rwanda, ahubwo apfiriye mu gihugu cya Uganda. Hari haciye umunsi nk'umwe tubonye ubutumwa bwacaracaraga, aho bwacaracaraga buvuga ko Gloriose arembye mu gihugu cya Uganda, ko bamusengera. Ariko nonaha aka kanya twakiye inkuru ko Gloriose yamaze kwitaba Imana. Imana imuhe iruhuko ridashira. Gloriose, twagukundaga. Ariko abantu benshi bari kuvuga bati: "Ubundi kuki abantu babaye ibyamamare gutya bihuta, ubuzima bwabo bukunda guhita bujya mu kaga? Biterwa n'iki?" Abantu benshi bashengutse imitima, amarira ari ku maso yabo, agahinda ni kose kubera urupfu rutunguranye rwa Gogo Gloriosa. Gogo Gloriosa, twagukundaga, abantu benshi bagukundaga. Ibintu bijyanye n'ibyamwishe turakomeza kubikurikirana hano ku Dushya Kingdom Plus. Ni mukore subscribe, tuze guhura mu biganiro byacu dusesengura neza icyaba cyishe Gloriosa. Imana ibahe umugisha, mukomeze kubana nanjye. Nitwe Eric Radu.